Mane bahu mugisha dushimiye kandi itorero ryacu ryadutumiye ko bamwe muri twebwe ari bariya mureba twazanye abenshi muri bo abo twazanye mu modoka bo bambwiraga ngo turagiye tugiye mu itorero dukunda umukozi w'Imana dukunda umwe yambwiye ati jye najyaga mwumva gusa kuri radiyo ati none namwiboneye ushumba rero dore bariya abantu bose abenshi barakuzi abenshi barakuzi ariko noneho kuba bakubonye gutya imbona nkubone banagusuye kuriya byiyongereho ikindi kintu twese rero wanjye turamuzi yewe by'umwihariko hari byinshi nagendaga mwibutsa nicaye hariya buriya mu bantu yagize uwo ndiwe nanjye ndimo mu bintu yanyigishije kubana n'amateka ukayabana kandi ukaba umuntu w'umukiranutsi ukaba umukristo mwiza ukaba inyangamugayo ntubibane ntubumugome nabimwigiyeho rero kugeza ubwo ngeze ku rwego rwo kumushumba kuko Imana ntiyakoze ijambo ry'Imana abakozi b'Imana barisomye ariko gendere iri ngiri ryakozwe n'intumwa c'itatu kuva ku murongo wa cumi kugenda ku wa 26 kubaje nyuma kandi badusomeye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'abami cya kabiri ibice 5 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 19 amateka avuga ibya Namani wari umugaba w'ingabo z'i Siriya ariko afite ikibazo rero agifite aza kurangirwa umuti ubanza no kumugora kubera agasuzuguro n'ubwibone yanga guca bugufi ariko aciye bugufi gatoya abona igitangaza cy'Imana abona no gukira buriya kwishyira hejuru kubanziriza kugwa ariko kwicisha bugufi no kubaha Imana no kwemera ibyo Imana ivuze no kwemera icyo utegetswe n'Imana birimo inyungu nyinshi z'iki gihe n'ikizaza reka rero dusome iri jambo ry'Imana igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo wa 10 turaza kugeza ku murongo wa 26 baramumenya ko ari we wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwaga ryiza asabiriza ngo bamuhe barumirwa cyane batangazwa n'ibimubayeho Petero yigisha abateranijwe no kureba uwakijijwe agifashe Petero na Yohana abantu bose birukankira kuri bo bateranira ku ibaraza ry'itwi rya Salomo bumiwe cyane Petero abibonye abaza abo bantu ati yemwe bagabo ba Isiraheli ni iki gitumye mutangarira ibi mudutumbirira iki nk'aho ari imbaraga zacu cyangwa kubaha Imana kwacu biduhaye kumugendesha Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ariyo Mana ya ba sogokuruza yashimishije umugaragu wayo Yesu wo mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato amaze guca urubanza rwo kumurekura ariko mwihakana uwera kandi umukiranutsi musaba ko bababohorera umwicanyi nuko wa mukuru w'ubugingo muramwica ariko Imana iramuzura natwe turi abagabo bo guhamya ibyo kandi uyu wo mureba kandi muzi ko yizeye izina ry'uwo niryo rimuhaye imbaraga kandi kwizera hawe n'uwo niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese kandi none bene data nzi yuko mwabikoze mutabizi n'abatware banyu nabo nuko ariko iby'Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa ibyo yabishohoje ityo
nuko nimwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana ituma Yesu ari we Kristo wabatoranirijwe kera w'ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Mose yaravuze ati umwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanjye, nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose. Nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu, kandi n'abahanuzi bose uhereye kuri Samweli n'abamukurikiyeho uko bahanuye bose ni nako bajyaga bavuga iby'iyi minsi. Namwe muri abana b'abahanuzi kandi muri abisezerano Imana yasezeranije na basekuruza wanyu. Ibwira Aburahamu ati iti mu rubyaro rwawe nibwo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Ni mwebwe Imana yabanje gutumaho umugaragu wayo imaze kumuzura kugira ngo abahe umugisha abahindure umuntu wese ngo ave mu byaha bye. Imana idufashe cyane. Ni amagambo y'uyu munsi. Teme y'uyu munsi iravuga ngo duhabwe imbaraga z'umwuka wera kugira ngo twamamaze Yesu. Impamvu Imana yatanze umwuka wera ni ukugira ngo ubone uko twamamaza Yesu. Amen. Imbaraga z'umwuka wera muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa zigaragara cyane ubwo abigishwa bari aho ngaho bateranye. Yesu yarababwiye ati ngiye kugenda ariko sinzabasiga mwenyine, sinzabasiga nk'imfubyi, nzabasiga aho ngaho gusa, nzabohereza umwuka wera. Hanyuma mu gihe bari barindiriye Yesu amaze kuzuka abiyereka abana nabo, abigisha iby'ubwami bw'Imana, amarana nabo iminsi 40, abigisha iby'ubwami bw'Imana, ababwira uko ubwami bw'Imana bumeze, imitima yabo yariguwe neza. Ariko bageze aho baramubaza ikibazo, baramubaza batese iki nicyo gihe cyo kugarurira ubwami bwawe mu isi. Bari barambiwe cyane kandi bari bababajwe cyane no gutwarwa n'ubwami bw'Abaromani bwabakandamiza kuko bwishakiye. Hanyuma arababwira ati ariko iby'ibihe n'iminsi ntabwo ari ibyanyu kubimenya. Ariko ababwira ikintu gikomeye cyane, arababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukire, nibwo muzaba abagabo nyabagabo bo kumpamya i Yerusalemu, i Yudaya n'i Samariya no kuzageza ku mpera y'isi. Kuko mbere ntago bari kubishobora. Iyo wibutse, iyo twibutse uburyo Petero yihakanye Kristo akamwihakana imbere y'umuja, umuja nta kindi yarebye, yamurebye inkandagiro, areba imyambarire, areba uko ameze, ati kandi n'uyu nguyu yari umwe muri ba bandi. Petero kubera izi mbaraga atari azifite yari atari azibona, aravuga ati uwo muntu muvuga sinamuzi. Ariko imbaraga zimaze kuboneka, uwihakanye umwami we niwe wasohotse nka reprezanta umuvugizi, aravuga ngo wa wundi mwishe mukamubamba, wa wundi niwe uduhaye gukora ibi byose. Bajya kumva bumva baravuga indimi z'iwabo zakavukire, indimi z'abasirimu, kandi abantu b'i Galilaya bajyaga babafata nk'abantu b'abakinga bari aho ngaho babaswa batize, bamwe muri bo bagiraga babasemurira ngo babanabandikire. Bagiye kumva abahanga bari aho bumva baravuga indimi z'iwabo zakavukire, bati si bibavuga ni ibi. Ariko imbaraga z'umwuka wera zari zamanutse zibigisha bo n'ibyo batari bazi barabifata. Izi mbaraga zimaze kumanuka nizo zabashoboje kuzenguruka ibihugu bagenda bahamya Kristo, bavuga imbaraga za Kristo no gukomera n'ubushobozi buri muri Kristo Yesu. Kandi
iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyanditswe n'umugabo w'umuhanga. Iyo usoma inkuru ze zose, yari umugabo witwa Luka, yari umuhanga, ari dokiteri mu buganga, ari umugiriki. Ibintu yanditse rero yagombaga kubikoraho ubushakashatsi akabireba, ntago dokiteri ava kuvuga ibintu yishakiye cyangwa yiboneye, kirazira. Arabisesengura neza neza, buri kose arakabika. Kandi uyu Luka ni umwe muri ba bandi 70 Yesu yohereje babiri babiri kugenda kubwiriza. Iki gitabo rero kirimo abagabo babiri b'ingenzi, kirimo umugabo witwa Petero n'undi witwa Pawulo. Petero uyu nguyu nubwo ziriya mbaraga zitaramufata, intege nke ze hari abantu bajya bazuririraho bakamusebya, bakamusebya ngo yarashyanukaga, ngo yavugaga amagambo uko yishakiye, ngo yari umunyamubiri, niko bajya babeshya. Ariko reka mbabwire neza, uyu mugabo yari umuntu w'umugabo, ntabwo yajyaga mu bintu abonye byose. Yari mukuru akabaza atari ko sha, ubundi ko twasize ibyacu dusobanure, uwasabaga ibisobanuro bamwita umunyamubiri gute? Kandi yari umuntu w'umugabo, wari utunze urugo, yararobaga, yari azi koga, iwabo ku nyanja byari bizima, yabazaga iby'agaciro ke, akabaza n'ibindi. Yari umuntu w'umugabo rero uzi kwibariza. Ikindi bakamusebya ngo yari umunyamubiri, ngo yagira gute? Ariko nusoma muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, uzabona imbaraga zari muri Petero, uburyo atarambuye umubiri. Ntihazagire uwumva rero inzererezi zimutuka ngo na wa mutuke, oya, kirazira, biragatifu. Yagize gutya. Nimwibuka igihe cya Ananiya na Safira baraje bajya inama yo kuriganya. Ubundi bagiraga umuco, abakristo ba mbere bagiraga umuco wo gusangira ibyabo batishishanya, batishama, badafite n'imitima ibacira urubanza. Ariko Ananiya na Safira bashaka gukora ibintu by'ububingwa, baravuga bati ibi nta wamenya, sambu yacu nubwo tuyitanze ariko twisigarizeho akantu, ntawamenya ibintu by'aba bantu. Bakora ububingwa, barabisigarana, barabyumvikana. Bakigera imbere ya Petero, umugabo ahayingutse, Ananiya ahayingutse, ati Ananiya, ibyo bivuze koko n'iby'isambu yaguzwe? Ati ati rwose. Impamvu yabeshye umwuka w'Imana, yaramubwiye ati sinjye ubeshye, ubeshye umwuka w'Imana, agwa aho ngaho. Arangije umugore nawe aza kuvuga nk'uko babivuze, ngira ngo ahariyo azana n'umugore, bakabanza kubaza umugabo, wenda umugore yari kurokoka. Ariko kuko Imana ijya yica imigambi y'incaku kugira ngo zidasoza imirimo y'intoke zabo, bagombaga kurangirira rimwe kuko bari bariganye. Uwo muntu ni umunyamubiri. Uyu muntu ageze ahitwa Yopa, ageze Yopa avuga ubutumwa, avuga imbaraga ziri muri Kristo Yesu, avuga ubushobozi n'umuzuko biri muri Kristo, avuga imbaraga ziyazuye Yesu. Hanyuma haza kuba ikibazo, aje kuba ikibazo, umugore umwe yitwa Tabita arapfa. Apfuye abo yajyaga akorera imirimo myiza, kubabohera imyenda, kubazanira imyenda abapfakazi ngo barasega, bararira, baravuga ati ibi bitubayeho noneho n'ishyano riko. Uyu Petero arahaguruka arababwira ati nimuceceke, aragenda yegera intumwa. Tabita arazuka, arazuka, amaze kuzuka uyu muntu niwe bita umunyamubiri, bakamusebya ngo yari igihugu yagiraga. Oya, ahubwo yarasobanuzaga kubera yari mukuru muri izi ntumwa zose, akabisobanura. Wakibisobanura rero mu byo utumvise ntabwo ari icyaha. Amen. Petero rero, nguwo Petero agaragara muri iki gitabo cyane. Hakagaragara undi mugabo witwa Pawulo. Pawulo nawe iyo usomye iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, usanga imirimo y'umwuka wera cyane yaragiye igaragara muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Impamvu abantu benshi bajya bashidikanya kuri Petero, iyo basomye bakavuga ngo yagendanaga inkota, ngo yarayitwazaga, ngo yihakanye umwami, bakamushinja, bakamushinja. Ariko mwibuke igihe bari batembereye bagiye Kayisariya ya Filipo, baricaye, ivugabutumwa rirarangira, bugorobye Yesu ateranya abigishwa be,
amaze kubateranya arababwira ati nagira ngo dusubire mu byo tuvuye ubundi mwagira abantu mwumvaga banyita ngo ndite bavugaga ko ndi mwagatera urutaketi bavugaga kureri bandi bati bavugaga kuri wa muhanu bandi bakavuga ngo uri Yeremiya bamuhimba amazina baravuga baravuga hanyuma Petero nk'umuntu w'umunyamwuka kandi w'umugabo wari ufite ubwenge anashishoza nareba aravuga toya aturi Kristo umwana w'Imana nzima amaze kubivuga ati aramureba ati Petero ntabwo ari inyama n'amaraso bikubwiye icyo gihe ahubwo ni Data wese ubikwiye hanyuma aramubwira ati noneho rero nzubaka itorero kandi nzaryubaka ku rutare kandi kuri urwo rutare nzaryubakaho n'amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza arangije aramubwira ati kandi nguhaye urufunguzo icyo uzafunga aha na hariya bizaba bifungiye abantu bajya bibeshya rero bakabyitiranya bakavuga ngo ku rugi rw'ijuru hazaba ariho Petero ngo bazamuha akantu batambuke ngo ibyo ngibyo ni ibiki oya ntabwo aricyo bivuze mutazayoba ntiyakagire n'ababayobya bababeshya dore ko abazi kuyobya abantu bateye ari benshi cyane icyo yari imubwiye ni iki icyo Kristo yari amubwiye ngo nguhaye ubushobozi bwo gusobanurira buri wese uzabaza ibyiringiro n'ibyo ubwami bw'Imana bishyize muri wowe Petero haleluya arangije abimuhaye Petero aragenda akandi mvuga kuri Petero ari abantu bajya bavuga ngo nuko ngo Pawulo aragenda ngo yari Sawuli ngo Imana imuhinduriye izina ngo yari Sawuli ngo imwita Pawulo oya ntabwo ari byo rimwe ni mu Kigiriki irindi ni mu Ruheburayo Pawulo Sawuli ko wabivuga kose ni mu Kigiriki no mu Ruheburayo ariko kuri Petero Imana yamuhinduriye izina rirahinduka yitwaga Simoni bisobanuye ngo urubingo waruvuna wese abi Kigali abana bavukiye no muri Kigali ntago muruzi iwacu mu mwayaga zarahabaga cyane uwaruvuna wese ruravunika ariko arangije aramubwira ati ntukiri Simoni nkwise Petero bisobanura ngo urutare kandi urutare rutame neka imuhindura izina yitwa Petero yaritwaga Simoni iyo umuntu yageze kuri Kristo iyo umuntu yamenye Kristo neza amuhindurira izina ahindura hari ibyo ahindura uku yaduhinduye rero Kristo yaduhinduye ahindura n'imitekerereze ahindura byose araguhindura mu gifaransa baravuga ngo c'est un changement radical bitekerezo bya karande bitekerezo by'ubukizi iyo wavukiye n'ibiki byose ibyo bagutongereye ibyo bavuze iyo umuntu yageze kuri Kristo arabihindura twakiriye imbaraga zihindura rero zihindura zigatransforma uwari umugizi wa nabi akaba umunyamahoro uwari ruharwa ari indaya ruharwa ubuntu bw'Imana bukamwuzura uwari umugizi wa nabi uzwi akagenda gahinda turabifuriza guhinduka mu izina rya Yesu duhabwa imbaraga z'umwuka wera kugira ngo twamamaze Yesu nicyo gusa dukwiye gushingira kuri izo mbaraga ni ukugira ngo twamamaze Yesu hari abantu bo muri iyi myaka rimwe na rimwe bahabwa imbaraga z'umwuka wera ariko ngo bagashaka kuzibyaza n'umusaruro ngo amavuta mfite nimuntumira hano iwanyu hano mushyire kuri mobile money oya ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo imbaraga z'Imana iduha ni izo guhindura no kuvuga ubutumwa bwiza no guhamya Kristo ko ari umwami imbaraga zitavuga ko Kristo ari umwami izo ngizo zataye agaciro ntizikenewe ntizikwiye no kwinjira mu nzu y'Imana duhabwa imbaraga z'umwuka wera ngo duhamye Yesu aba bamaze kuzura umwuka wera bagabanye ibihugu haleluya we bagabanye ibihugu bagenda bamamaza ubuntu bw'umwami no gukomera kuri muri Kristo Yesu nasomye muri iki gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa n'ubundi mu gice cya 11 mbona uburyo bagiye bavuga ubutumwa ari nabyo byabisira izina dufite uyu munsi izina ryitwa abakristo bageze mu mujyi wa Antiyokiya bahageze kandi bamaze gutatana bitewe n'akarengane kari kamaze gukorerwa abakristo
abatatanijwe n'ibya Stefano niko Bibiliya ivuga bamaze gutatana Stefano bamaze kumutera amabuye arangije arebye ntiyabona nk'uko abandi bareba izimbaraga dufite izimbaraga twibitseho tujya tureba ibyo abandi batareba y'abantu bareba ngo turapfuye biracitse twebwe tureba imbere tukavuga ngo imbere ni heza tukavuga ngo Kristo ubwa turebera imbere turahari uyu munsi n'ejo tuzaba duhari ariko abavuga biracitse tugize gutye ni mumbere Imana icyubahiro n'ukuri imbaraga dufite z'umwuka wera imbaraga z'umutima ziri muri twebwe ubundi zimera nk'ubumara kandi ubumara hari ibintu bidakorana na ubwo busambanyi iyo buje busanga twaramize ubumara iyi nzangano zije zigasanga muri twe harimo ubumara utazemera ntabwo zitwinjirana kuko twakira imbaraga zidasanzwe arangije baratatana baragenda bakora ibintu bikomeye cyane bakomeza gusenga Imana bakomeza kwinginga hanyuma Stefano we filime ye yari yizinze bamuteye amabuye arebye abona ururembo ndabifuriza kugira amaso areba iyo tujya amaso atareba ngo agarukire hano gusa ahangaha ahubwo amaso yacu nareba iyo tujya duhabwa imbaraga z'umwuka wera kugira ngo tuzajye mu isi ariko tukiri no mu isi tugaragaze kwera kw'Imana kandi tugaragaze Kristo igitinyiro cy'Imana yacu kitubeho kibangamire iterabwoba rya Satani kibangamire abadayimoni b'uburyo bwose kibangamire n'ibyaha tubeho mu buzima buzira ibyaha baragenda baratatana ariko bageze Antiyokiya bamwe babanje kuba mu bwoba ariko bakomeza gusenga no kwinginga Imana hanyuma ububyutse buza kuvuka angaha mu Antiyokiya itorero rikuru ry'i Yerusalemu rituma uwitwa Barinaba Barinaba agezeyo abitegereje ngo yahasanze ibintu bibiri by'ingenzi asanga buzuye ubuntu bw'Imana bwinshi icya kabiri asanga buzuye umwuka wera mwinshi arabakunda batangira kuvuga ubutumwa batangira kugenda bahamya Kristo barahamya bituma ba muri uwo mudugudu mu mujyi wa Antiyokiya kandi wari umujyi wa gatatu ukomeye ukuyeho Roma ugakuraho Alexandria ugashyiraho Antiyokiya wari umujyi wa gatatu ahangaha muri Antiyokiya bahageze bakomeza guhamya ubuntu bw'umwami kandi uyu babohereje Barinaba uyu ni wa wundi watoje Pawulo nawe bagendana mu rugendo rw'ivugabutumwa baza guhushanya gato igihe kimwe Barinaba yagendaga agiranye na Pawulo hanyuma igihe bagendaga mu rugendo rw'ivugabutumwa umuhungu witwa Mariko aza kubacikaragaruka ko ngo bageze mu misozi Mariko yari umwana wo mu mujyi wabo ngo hari muri etaje Yerusalemu bazamutse bagenda abonye umusozi uzamuka arakata arigarukira akase yigarukira mu rugendo rwa kabiri bagiye kujyana Barinaba Pawulo abwira Barinaba aramubwira ati ntabwo twongera kujyana n'uyu musore ubushize yaradufite ariko kuko isano yari ije kuko yari umwana wo kwa Antante wa Barinaba aravuga ati noneho jyewe ntabwo nasiga Mariko ahubwo genda natwe dusigara Pawulo aravuga ati ngiye mu banyamahanga namwe mugume mu Bayuda bene wanyu ako kabazo ntago katinze kuko uyu Barinaba yaraze ubwenge bw'Imana yari yuzuye umwuka wera yari afite ubuntu bwinshi cyane ahageze asanga Antiyokiya ibintu bimeze neza aricara abana nabo ndetse ajya gutumira umukozi w'Imana itaruso Pawulo araza ati muze murebe ibyabaye mu Antiyokiya rero ntabwo aribo bahamyaga ko aribo bitwa abakristo ahubwo abaturage barabitegereje umurwa wose ubarebye uravuga ngo aba bashingiye ku bikorwa bari bafite byiza bakoraga baravuga ngo aba ni abakristo niho izina abakristo ryavuye ubundi bavugaga bigishwa iri zina baryitiwe muri Antiyokiya kubera iki kubera imirimo myiza yabarangaga n'ubumwe bw'abana b'Imana n'imbaraga zari muri bo n'ubuntu bw'Imana bwinshi bari buzuye no guhamya Yesu batajegajega iyo abantu batangiye kwiyita amazina rero ntabwo baba bari mu mugambi w'Imana twitwa abakristo kubera ibikorwa
imbuto wera nizo zituma bakwita uwuriwo. Ineza y'umuntu ni imutera gukundwa, nicyo Bibiliya ivuga. Nubaho ngaho rero utera imbuto, twagira imirimo myiza, ntacyo abantu bagusaruraho, ntacyo uzabura, icyo uzaba umeze nk'icyuma kirenga. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza, duhabwe imbaraga z'umwuka wera kugira ngo twamamaze Kristo, twamamaze n'ubushobozi buri muri we. Nasomye aya magambo numva ngize agahinda cyane. Agahinda nagize ni uko amazina twitwa hari igihe atandukana n'ibikorwa dukora. Jya mureka tunabivuge, hari ibintu biza kugira ngo birebe n'uwuriwe. Ubu ngubu gatoya cyane ugira ngo upime umukristo cyangwa se ibiki byose bigeragezo duhura nabyo n'intambara z'uburyo butandukanye duhura nazo, hari n'igihe abantu bahura n'utuntu dutoya cyane kugira ngo ibigeragezo bipime ubukristo bwabo, ugasanga baratakaye. Uzabireba akantu gato cyane uzakandagira umuntu muri tagisi uzahita ubona uwo ari. Kandi nugira gutya agize gutya guhindukiriye, rimwe na rimwe uzasanga kuri aritari umusanga arabwiriza, njyewe byambayeho adeperi impaye imitasiyo injyanye ahandi, twebwe baratwimura cyane injyanye ahandi, ndagenda. Maze kugenda umuntu wa mbere, twebwe rero abashumba turi ibimenya bose, iyo bakwimuye bakaba bati uwo muntu batuzaniye ni mwene nde, ameze gute, batangira kutureba inkandagiro no kubaza amasano y'amavuko n'ibiki byose. Arabatumva umuntu babazaniye, aritonda ni nk'umuntu w'umupadiri, areba hasi, ariko afite abana b'abakobwa bamunaniye. Kandi kuri kw'Imana mbabwiza aha ngaha, nta mukobwa nabyaye mfite abana b'abahungu batatu. Hanyuma ngo mpagere ngiye gutanga ifunguro ryera, umunsi bahangejeje nasanze ari ifunguro ryera, baramprezenta ko babazaniye umushumba, ndagenda inyase ndicara ndisobanura, ndababwira ngire nk'umuntu ujana mbere ngiye kuwayobora. Ngo ngereyo aza kundeba, yari umuyobozi w'abandi, atese abantu ufite nabari watyaye batatu ntangira kwisobanura, nyine urubyaro rwihagaritse kuri bato, ibyo ari byo, hagiye no kwa muganga biranga, nkagira ngo ni impuwa mfite. Ngo arangize aravuga ati re naba koko ni dore naba ntabari hari no mu kiruhuko, rero tuba ari mu kiruhuko, hari abari ntaba ari no kwa banyirakuru, nta nabo rwose ibyo bibyo navuga, naba ntibazi iryo jambo ryitwa ryo ntabyo bazi. Arangije aravuga ati ndagushaka, si umuntu ushaka ari ngeze ahantu ugiye kuyobora, ashyira mu cyumba arambwira ati nsengera mbabarira, mfite umutungo narabeshye navuze ko mfite abana b'abakobwa sinabyanduye aha n'aha. Ariko rero ibyiza mujye mubaza n'amakuru, muyabaze n'abo bireba, yewe sinzi kuvuga ibinyoma, numbaze icyumba zazacuko kiri niko mbaye. Aho ngaho bigaragaza gutsindwa kw'abakristo. Abakristo bavuga ibinyoma babaho, abakristo bagambanira bagenzi babo babaho, abakristo ngo basambana babaho. Ubwo se imbaraga wakiriye zitakurinda muri ubwo bugizi bwa nabi zimaze ntazihari? Ari ibintu byinshi rero tugenda duhura nabyo kugira ngo bigerageze cyangwa se bitunyegageze, bipime no kwizera kwanyu cyangwa n'ubukristo bwanyu n'imbaraga mwakiriye hose. Mu itorero ryacu twagiye duhura n'ibintu byinshi cyane bikadupima kugira ngo birebe. Igihe kimwe nari ku mudugudu, nari umuyobozi w'umudugudu, tugira ibyitwa paruwasi, tukagira n'imidugudu cyangwa se shapeli. Nari ku mudugudu umwe, noneho uburyo dutangamo ifunguro ryera muri abakristo ntabwo ari ibanga, kandi mwajya mubyumva kenshi, twatangaga ifunguro ryera tukagira ibikombe, tukagenda duhereza abantu, umuntu agasomaho agahereza undi, ntimubizi. Noneho igihe kimwe bariga baravuga ati kubera abantu bamaze kuba benshi awamenya n'izindi ngingo zagendeweho, njye simba mu nama y'ubutegetsi ya DPR, arabati dushaka udukombe twinshi umuntu ajya afatake gutya. Birangije abantu bamwe bazi gupima abakristo, buriya kugira abantu bazi kudupima, isi yaratwigishije
isi yaradushakuje mu byange mu byemere mwaragaragaye kwaragaragaye sibyo agira gutya umwe aravuga ati njyewe mana yanyereka ko turiya dukombe inzoka turi gasebo asohora igice cy'abakirisitu ngo inzoka yari gasebo ako gakombe noneho rero yaje kugaruka mu itorero bamuha inshingano ubunini umupastor ngira amahirwe rero bangize umushumba nza kumuyobora ndamubwira nti kugira ngo rero tubande tuvugana amateka turayavugana nari musobanurire iyo nzoka yari gase muri turiya dukombe itararigase mu by'iwawe mu rugo aribyo birangaye cyane iyo nzoka yavuye hehe ese njyewe ahantu mvuka mvuka mu mayaga kandi amayaga yabagamo inzoka nyinshi hari inzoka nyinshi ese wabonye ari nshira n'impiri ni bwoko arambwira ati mushumba byihorere ati ibyo tubyihorere ntoya twe kubyihorere nzakumushimuza nyuma rero hari ibintu bigira ngo bigerageze abakristo noneho impamvu nababwiraga ko njyewe nabyiboneye kugira ngo bibagerageze twari dufite mu mudugudu umuntu warwaye ubwandu bwa sida noneho yari ageze kuri etape yo gushushuka iminwa murabizi arangije twicaye ku ifunguro ryera abakristo barangije kandi ubwo babyanze induru zasaka bate yabateyemo ati cyari gasomo n'inzoka nyamuneka ntimuzangwe cyitira arangije tugiye gutanga ifunguro ryera nkabona aho yicaye wa muntu abandi barigira gutya barahuma inama yakurikiyeho gukurikiyeho inama nyobozi y'umudugudu twakurikijeho n'iy'abakristo baravuze ati pasite bati noneho udukombe mugende mugure twicaho aragenda uko si ibintu by'ibipimo bigenda bipima abantu ikigaragaza ni ikirere icyo mbabwira ni izi mbaraga z'umutima z'umwuka wera zidufasha guhamya kristo zinabavane kuva mu ivugabutumwa cyangwa se mu bukristo bwo ku munwa gusa religio morale abantu bajye bahamya ibintu batemera bigisha ibintu batemera bavuga ibyo batasanabye izi mbaraga z'umutima zijye zitubamo ariko ziduhe no guhamagarara mu byo twemera nahoze mbwira umushumba wanyu uburyo yankijije kandi uburyo yamvuye akanyigisha kubana n'amateka umuntu akabana nayo kandi akabyemera ariko ndacyababwira ko ubukristo bwacu budahuye n'ibipimo ntabwo tuba turi abakristo bene data abakristo ba hano muri iri torero nabi wacu twazanye ntabwo jenoside yadupimye ntabwo mubizi yaradupimye ariko reka mbabwire nubwo yadupimye hariho amateka yihariye njyewe ngiye kubabwira ikintu kimwe kandi cyankoze ku mutima gituma ntazagira nabi n'umunsi wa rimwe n'abo twazanye mu nabyumve sinari nana kabibabwira ariko gituma ntagira nabi nzarina ntandukana namwe nawe giriye nabi mpamvu ntagira nabi ni iki ubwo jenoside yatangiraga nari umwana umaze iminsi mikeya muri kigali nari ifite imyaka itari myinshi nari agasore k'imyaka 22 narakoraga ndi umukozi nibwo nari nkiza nimukiyeyo mba mu itorero nari umuririmbyi nabaga mu komite y'amakorari ndagira ngo mujye muhamya ibyo mwemera hanyuma igihe kigeze wari umushumba wacu jenoside uwo munsi indege ya Habyarimana yamanutse wari umushumba wacu yakatiye inyuma kuri kigo bitaga kanjepe hariya mwese murahazi aragenda yari umugabo ubyibushye mushumba aramuzi yari umugabo ubyibushye cyane simuvuga amazina kugira ngo atazagira umvugira ibyo ntavuze aragenda bamwambika inifomu ya gisirikare bamuha n'imbunda arangije wari umushumba aza bamwita majoro ijambo yatubwiye nari impare n'ubu niyo foto ikingaruka mu maso ubu ngubu baba mu gihugu cya Uganda ikingaruka mu maso nkumva hari akantu kagiye kuza kurumeza ariko nkikaruma kuko nabaye umushumba noneho ibyakurikiyeho nababajwe n'umuntu twajyaga tubana muri korari yajyaga agira gutya ati nimwumve uko ivuganye nawe kandi akabivuga pe iwacu twebwe turavuga ngo nimwumve uko ivuganye nawe ariko n'umushumba arabizi na hano murabivuga ndabizi akatubwira uko ivuganye natwe tukabyuka arangiza araza aravuga ati inya twabamenye muri abagome ibyo bo mwacukuye nimwe mubyiye kubijyamo icyaje kuntangaza ni ikirere
naje gutangazwa n'umuntu wajya gakora akazi umwe ukamwita ngo ni ikinyamubiri kaba yatira ni ikinyamubiri gikora ku cyumweru n'igipagani niwe waje adufata twabanaga mu nzu turi abasore batatu aradufata atujyana ahantu mu bazungu hari ku ruharuje y'ababiri adushyiramo twari tuzi ko ahantu abazungu bari ntawe uri buhagere ariko itwo ibyo twahaboneye ntazagira ubibona ntawe mbyifurije muri gusa icyo nibuka twaharokotse turi abantu batandatu hanyuma subira nimugoroba nigira inama mbwira abagenzi banjye nababwira ndi muze dusubireyo tujye gupfira hariya nta makino dufite ariko tukaba dufite ijambo twavuganye n'imana yaravuze ngo nzabana namwe nzabarinda mu busabusa ariko nzabarinda iyi imana yavuze ngo nza mpita mbyumva cyane jyewe ijyase mbyumva cyane naravuze nti ndagiye njya aho nakoraga muri kampani imwe nakoragamo n'izi bintu by'ubwubatsi nari yaturuwa niho twagarukiraga turashimira na leta y'ubumwe yashyize amahirwe angana ubu turiga dushaje turimo turaminuza dushaje turanayishimiye yagize neza noneho ngiye mu gipangu nakoragamo muri kampani nakoragamo abakozi ubwo deja agiye nyine ngiye mu rupangu kuko nahakoraga ofise bazifunguye bibye ibintu byose shyiramo nyine aho ngaho kubera harimo ubutunzi bwinshi rero cyane igisirikare cya Habyarimana kiza gufata aho hantu kije kuhafata ndagira ngo mbabwire ubukristo mujye muhagararaho no mu gihe kidasanzwe kije kuhafata waje abayoboye numvaga bamwita ngo mon colonel simbizi ahageze bansangamo nigaragaje bati aravuga ngo uyu mwanda ni mu bukize hano awuvuga mu izina ariko sinkuvugiye kuri aritari amazirantoki awuvuga mu izina arabanguye uyu mwanda ni mu bukize hano kuko nta kindi yarebye ngo uyu muntu se ngureshya n'u Rwanda rwatsinzwe sinzi uko u Rwanda rwatsinzwe umwana wapfukiye ahantu heza atagira ibibazo ndavuga ikintu nakoze ni iki ikintu nakoze yabwiye ayo maesikote ye ngo mwemuragumaha rero harimo na sitasiyo ya esanse ngo kugira ngo tuzakoreshe aya maesanse arimo hano arababwira ngo ariko uyu mwanda mubuze hano ikintu nakoze ni iki naratuye natuye ibyaha natura n'amafere ya padiri n'ibye natura ndi mu iseminari byo naba narakosheje birakomera ibintu birakomera ampagarara iruhande aranyumva aravuga ngo sawa ngo muze kumugenza ngo muze gukiza uwo mwanda aho ngaho ngo mu gipangu abasize aho rero icyaje kuntangaza imana iyo yavuze iba yavuze iyo yavuze ngo nzakurindira bivuga ikariyerekeza uko byagenda kose aje kubamo umusirikare umwe w'umunyabyumba aranyitegereza aranjyana hirya ariko ngenda natura nyine mvuga nta bindi ambaza ibibazo byinshi cyane abaza ati rero twashowe mu ntambara ati arabatuka ati babashepe nibo bayitangije ati guma hano usangiraho umugisha w'ubuntu ntago ndi bukwice nta n'uzakunyicana arandinda mbaho ngaho icyaje kuntangaza rero wari umushumba wanjye yabaye major ntabwo yankijije ngiye gukizwa n'abanyamahanga batagira umwuka wese ndangije ambana igihe kingana ariko mira arabizi ambana igihe kingana n'ukwezi n'igice mu cyaje kuntangaza yaje kumpamagara ati murokore ariko aho ngaho nabaye n'izi ijambo ry'imana nasomye bibiliya nahimbye indirimbo binshiramo yarambwiye ati murokore ati inyenzi zaturushije arumoma nuko yambwiye none tugiye guhunga umujyi baraturangije ngiye kukukorera ikintu kimwe uze nimugoroba ndagutambutsa hariya kuri defense zacu ugeze aho utagomba gupfa yaranshoreye niwe wangejeje mu nkotanyi adafite umwuka wera aranshorera aravuga ati ukigera hariya ndabamuha kurengejeho nta kibazo yarageze aravuga ngo hari ibintu byo kureba hano ati barabarasa dore bari hariya hino ndabyimenyera ariko we yari azi icyo afite
aranshora ati nukugera hariya uzamura amaboko urarinda ubageraho ati nta musirikare uzamuye amaboko ndazamuye amaboko uko yakabintegetse nka nk'inka y'inyambo ndazamuka aranjyana angeza neza neza muri Alpha Mobile Force ibyakurikiyeho simbibabwiye ariko reka mbabwire ko imana yanyijije ikoresheje umupagani udafite umwuka wera kandi abana batubwira tumva uko ivuganye nawe barabwateragarekare icyaje kumbabaza nyuma umwe wambwiye ijambo ribi uretse ko umushumba wanyu yatwigishije ibintu by'imbabazi nkabirengaho kandi ndazigira n'ukuri ziranyuzuye zaranzagutse umubiri wose naramubwiye nti namwe ntago ari imwe mwabikoraga ntacyo Uwiteka Imana azi uko yabigenje nagira ngo mbabwire muhagarare ku byo mwemera no mu gihe kibi Imana ibihari no mu kaga kose Imana ibihari ikibabaje rero abantu barimo bariyambura ubukristo ngo nyine ngo nta kazi ngira ngo ubukene bwarabaye ngo abana bari bagiye kurara ngo ndasambana ngo bamba bibiri we umwami wacu ntabwo yabuze ibihumbi umwami wacu ntabwo yabuze ibiryo ukoresha abagizi ba nabi yananirwa aho gusambana se wagiye ugasaba mwene ko yabikwa ariko bafite impamvu barimo kwitwaza ibihe nyine ni bibi nakoze ibikubera ibi oya ubukristo buba ari ubukristo imbaraga wakiriye niba zitagushoboza kwera imbuto ntazo ufite urabeshya amen dukeneye imbuto z'umwuka wera kuruta kuzivuga imbuto kuva ku wa mbere ukera imbuto mu makuba ukera imbuto mu kaga ukera imbuto mu bigutera ukera imbuto ukagaragaza kwera kw'imana impamvu aba bantu biswa ba kristo ni uko bagaragaza ikibarimo reka iminota yacu ibari mikeya ariko reka mbabwire uburyo aba bantu bamaze kugabana ibihugu Pawulo yagiye ahantu bita muri Efeso ndababwira ibyabereye muri Efeso ndangiza mbabwire amagambo Pawulo abasezera ibintu yababwiye hanyuma mbabwire ibyo dukwiye kwigana mu gihe gisa n'iki Pawulo ageze muri Efeso yahasanze ibintu bikomeye cyane yahasanze ibintu bitanu arababwira ngo araho yanditse aravuga ngo nzatinda muri Efeso kugeza kuri Pentekote impamvu yatindaga muri Efeso ni iyi ari impamvu eshanu zatumaga atinda muri Efeso ahangaha muri Efeso hari intyoza nyinshi ari abantu bazi kuvuga amagambo ururimi gusa bakayavuga bakayatondekanya ari umugabo witwaga Apolo yari umwigisha azi kwigisha no kubitondeka neza akabitondeka neza ariko nta mwuka wera yagiraga aha niho umuntu witwa Akwira n'umugore we Purisikira bamufashe bamujyana iwe mu rugo iyi kupura iragenda imwigisha iby'umwuka wera iramusobanurira neza kugira ngo ahamye ibyazi kandi yuzuye umwuka wera ikindi cya kabiri ari abigishwa ba Yohana bigishwa ba Yohana bari barabatijwe umubatizo wo mu maso gusa ariko bibagirwa ko yababwiye ati ngewe ndababatirisha aya mazi ariko inyuma yanjye arundusha ubushobozi azababatirisha umwuka wera n'umuriro ntibinankwiriye ko nafungura udusubiza ababigishwa ba Yohana rero bari bahagwiriye cyane ndetse igihe Yohana yafungurwaga Yohana intumwa nawe yarahageze asanga ababigishwa asanga hari n'ibindi bintu byazamutse twitwa filozofi asanga ibyo bintu byafashe intera cyane byarazamutse cyane nibwo yatangiye ababwira ati nimwicare mwumve ijambo yahoranye n'Imana arabibatekereza ariko arangije ababwira ijambo rikomeye arababwira ngo uwo twiboneye intoki zacu zikamukora uwo twabaye uwo dufite uwo twakoranye iyi mirimo yose mbere na mbere yariho ntacyaremwe kitaremwe nawe ubu ingorane dufite abantu bazi kuvuga ku munwa Kristo ariko Kristo utaraguhinduye ntacyo amaze
shaka uteteke, shaka ureke kumuvuga ntacyo akumarira. Usibye kugira icyo umarira abandi, nawe ntacyo bimarira. Kristo utaraguhinduye, uwo ntacyo amaze. Ijambo rya gatatu, ari abigana inyigisho z'abandi, hari inzererezi. Niho havuye rya jambo mujya mwumva ryitwa ngo abasatu. Ari inzererezi, afata akajambo yumvanye umushumba wanyu akazakirukankana umujyi wose. Mu minsi yashize hari ibintu byagiye biba, ari ijambo ryari ryaduse ryitwa ngo biremwe nona, bakarivuga ku wa mbere, bakarivuga ku wa kabiri, gutyo gutyo, bakarikwiza umujyi wose aho ugeze, aho wicaye ugasanga barango biremwe nona. Ubundi iryo jambo biremwe nona ariko bakarivuga kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Izi nzererezi rero zari hano muri Efeso nizo zagize gutya, zirareba zisanga ibi bintu birimo akantu, babona ukuntu abantu bakurikira intumwa, babona ukuntu bakurikira inyigisho za Pawulo, niho bagize batya bati natwe turashaka kwirukana dayimoni mu izina rya Pawulo wa wundi, mu izina rya Yesu wa wundi Pawulo yavuga. Baraza ngo turabirukana mu izina rya Yesu wa wundi Pawulo yavuga. Barabafata barabakubita bati Pawulo turamuzi na Yesu turamuzi mwebwe muri bane. Inzererezi rero ni ukujya zipfa. Nimwirinde umwuka w'ubuzererezi, muhamye Kristo mufite. Imbaraga za Kristo zikorere muri mwebwe, kandi aracyazitanga. Yoweli yarahanuye aravuga ngo muri iyo minsi nzasuka umwuka wera ku bantu bose. Yararobanuye, yaravuze ngo nzasuka kuri bariya ngarukire kuri ba, ni ku bantu bose, abazamwemera bose. Ni isezerano ryacu n'abana bacu n'abazadukomokaho, abazizera umwami Imana bose. Iri sezerano ni ryacu. Izi nzererezi zajyaga zishushira inyigisho za Pawulo, ngo Pawulo yavuze ahangaha zihagirira ibibazo bikomeye cyane. Vuga Yesu Kristo wavuye nawe, vuga Kristo uzi, vuga Kristo waguhinduye, vuga Kristo wagize ibyo akuramo, vuga Kristo wiboneye, wiboneye, uhamye ibyo uzi, we guhamye iby'abantu. Ijambo rya kane, ari abantu b'abahanga cyane, hari umugabo witwa Demetriyo. Demetriyo nguyu ngo yari umucuzi w'imana z'ikigirwamana cyitwaga Arutemi, akabivanamo amafaranga menshi cyane, ariko ngo yari azi gutekinika, agakora raporo neza. Uyu mugabo nawe yari ahari, bituma ivugabutumwa batariha agaciro cyane, batarihaye agaciro cyane. Pawulo akomeza kuvuga ati nzatinda ahangaha, nzatinda ahangaha. Yarahatinze kandi koko, aganira n'iri torero, ararikunda. Ubundi mubazi gusoma ubutumwa bwiza, mubazi gusoma Bibiliya, urwandiko rw'Abefeso ni urwandiko rukomeye cyane, ku buryo Pawulo yashyizemo ibintu by'itorero n'amabanga yose. Ubundi abahanga mu bya Bibiliya barwita ngo ni urwandiko rwera rw'abera, ubwo bishatse kuvuga ngo nta mupagani ukwiye gusoma urwandiko rw'Abefeso kuko ntacyo yamenyamo, ahubwo ni urwa ba nyirako. Mu byo yagiye ababwira rero, yababwiye amagambo ngiye kubabwira, kuko iminota yarangiye, niturangiza dusenga Imana. Ababwira imbaraga zari muri Kristo Yesu, ababwira imbaraga z'umuzuko, ababwira uburyo bakwiye kwitwara. Aha ngaha muri Efeso hari abantu bakomeye cyane, hari abatekinisiye, hari n'uwitwaga utarakundaga abashyitsi cyane, witwaga Diotirefe. Diotirefe ngo yigiraga ukomeye cyane kandi yari umuyobozi. Iyo hari umuntu wacumbikiraga abashyitsi, yaramucaga mu itorero. Ntabwo yakundaga abantu, ntabwo yagiraga ibyo bintu byo gukunda abantu. N'uwajyanaga umushyitsi, n'umukristo wajyanye umushyitsi akamumenya, yaramucaga mu itorero. Uwo nawe yari ahari. Ikindi, ari abantu b'abafilozofe bakomeye cyane baje kugora Pawulo ageze ahantu bita muri Atenayi cyangwa si Korinto. Ari abantu bitwa abayistoyiko n'abapakureyo, abapakireyo cyangwa se rezepikiriyere zitoyisiye. Aba bantu ngo bari abahanga bakomeye cyane, bumvise ubutumwa Pawulo yavugaga, baravuga bati nimumuzane aho ngaho, mumuzane uwo muzane, muzane twumve. Ngo bamujyana ahitwa Areopago. Areopago ari ahantu hahurira abahanga beza beza batoranijwe
aba bagabo bari bafite filozofi ya Sokrate baragenda baravuga bati ngaho tubwire twumvise uvuga amagambo amagambo uvuga iyo mana yanyu y'inyamahanga y'inza tuka ngaho tubwire Pawulo arabigisha ababwira imbaraga ziyazuye Kristo ababwira imbaraga z'umuzuko arangije abemeje Pawulo baravuga bati uyu muntu rero mugerageze mu baca aba bantu bagiye bavuga ubutumwa bakubitwa batukwa bafungwa babaciraho imyenda none mwebwe murananirwa guhamya Yesu nawe utubaza mu muhanda turananirwa guhamya Yesu aho dukora nta tegeko ridukumira kuvuga Yesu turananirwa guhamya ibyo twemera mu baturage hanyuma tukazaza kubihamya mu rusengero ku cyumweru ubwo butumwa burapfuye ubutumwa bwo guhamya Yesu nibutangirira aho mutuye aho mukora ibyo mubamo mu miryango yanyu tuvuge kwera kw'Imana tuvuge imbaraga ziri muri Kristo Yesu imbaraga z'umutima rero imbaraga z'umwuka wera zitufate kwera imbuto zikwiriye abihariye imbuto zacu tuvuga abo turi bo kandi imbuto zacu nizimara kuvuga abo turi bo kugira no guhamya baricwaga baricwaga barabategaga bakabafunga bakabakubita byeri kabacikiraho aba bantu bagiye bamererwa nabi abantu bo mu itoro rya mbere bagiye bakunga nabi cyane ariko icyabaga kibakomeje bakomezwaga n'izi mbaraga z'umwuka wera bagahagarara ku byo bemera umuntu bakugeza gupfa no mu rupfu nabonye umusaza umwe wayoboraga itorero ryitwa Simuruna witwaga Paul Karpe yarihishe banyura mu murwa baravuga Paul Karpe we garagara ujya hagaragara cyangwa twica abayoboke bawe bose aragaragara koko araza yitaba iryo jwi amaze kuryitaba arahagarara baramubwira ati biro ihakane Yesu kugira ngo ube mutaje nta kindi ndeye mwihakane izi mana zanyu mwatukanye mwihakane ntagaruka hanyuma nta aravuga igihe nabe n'umusaza bwanjye ntabonye umwami ampe umutima baramwe ariko abo muri iyi minsi muragera imbere y'ikibazo mukanga guhana bo muri iyi minsi barakubaza ibyo bakubaza uzi ko abantu barimo bavuga n'ibinyoma n'imbere y'abataka bateye ubwo ariko akabeshya agacabiranya kandi ku cyumweru ukazamuka ntatingiye mikorofone mfite hatinye kwambara kostimu n'umusaraba nk'ibi nambaye satani ikintu akeneye abantu bo muri iyi minsi nyine ngo abakoreshe utuntu nk'utwo ngutwo bambara amakote nta kirimo bavuga kristo nta kirimo batware bibiliya nta kirimo bavuge ko ari abakirisitu ariko nta mbuto nta ngiki cy'abakeneye niyo mpamvu abantu bo muri iyi minsi kandi umwe yaravuze ngo abakristo bo muri iyi minsi ngo satani arabakunze cyane kuko ntacyo bakurwanya none se umukristo uzasambana akajya no gusenga hari icyo atwaye satani umuriganya se hari icyo atwaye satani nta muvuga ariko akore n'ibyo amutima igihe kirageze ngo umuhamya bo nahoze nsoma ejo bundi mbona umugabo umwe ngo umuhanga w'umunyamategeko ngo w'umusesenguzi muri politiki mpuzamahanga w'umunyarwanda urimo yandika igitabo kivuguruza bibiliya na korowani ngo kugira ngo icyo gitabo cye ngo tugisimbuze bibiliya ngo kuko yaranditse aravuga ngo arashaka kugira ngo ahangane n'aba bantu ubwo ni mwebwe natwe ngo bakurikiye Yesu ngo uwo Yesu bakurikiye utagira na ofisi urumva ko batangiye gupfobya Yesu akeneye ofisi akeneye ofisi mu mutima igihe kirageze rero ukwicayemo indani aba ari uhamya kuruta ibyo bigambo byose birashoboka ko igihe kizagera icyo gitabo cye kigasohoka ndetse akanadutumira tukajyayo kugitaha no kugitangiza akajya akanaduhamagara ati nimuze tujye impaka mbabwire mwebwe mwarayo ku itariki ya karindwi ukwezi kwa karindwi hari umunsi abantu bamwe bakorera Imana tutazi ngo bawise umunsi wera w'umucyo wo kuzakora ibirori umunsi wera w'umucyo wo kuvuga Imana y'i Rwanda yasimbuye iyo twashimbuje uwo Yesu udafite ofisi ngo bayitubwire bakora ibirori cyane n'abatambyi babo bamaze kubashyiraho
igihe turimo kwinjiramo kirakomeye cyane aba baririmbyi baturirimbiye ngo twe guteza imana agahinda abantu barimo barateza imana agahinda kubera ko badahamye mu byo bemeye igihe rero turimo kirakomeye nubwo tuvuga ngo ba Pawulo bahamije imbere y'ibibazo ariko natwe igihe dusohoyemo kirimo kiratwereka ko dukwiye guhamagara imana kugira ngo ibyo twemera bitugume imbaraga z'umutima imbaraga z'umwuka wera zidufashe kwamamaza kristo kristo yamamare kristo agira icyicaro mu mitima yacu kuko nta kenewe ofise zubatswe n'abana b'abantu imwe ndangirijeho Pawulo amaze kubwira itorero rya Efeso amaze kubabwira ibintu byose imbaraga ziri muri Kristo Yesu ababwiye ubushobozi buri muri Kristo iby'Imana ihishiye abera ababwira imigisha yose yo mu gakiza k'Imana ababwira ubwiru bw'Imana muri kiriya gitabo muri ruriya rwandiko yandikiye itorero rya Efeso agiye kubasezeraho yababwiye amagambo arindwi ariyo ngiye kubabwira hanyuma tugahaguruka tukagira icyifuzo tugasenga Imana imbaraga zigakorera mu mitima yacu imbaraga zigakorera mu bugingo bwacu ku manywa na nijoro tukazigendana guhera ku itariki ya mbere kugeza kuri 30 imyaka igashira indi gataha mu gasaza ariko mugisazanye izi imbaraga kuko izi imbaraga iyo uzifite ni uko usaza azashisha nk'umukindo azagumya kwera no mu busaza agumana amakakama n'itoto ikibazo si uko usaza ikibazo ni ugusaza nabi ariko iyo uzisazanye umuntu wacu w'imbere we ijambo rya mbere yababwiye yarababwiye ati nta nabanye namwe agiye kubasezera arababwira ati nagira ngo mbahishurire ikintu kimwe ati mumenye kurinda ubuhamya ijambo rya mbere yababwiye kurinda ubuhamya buriya uwuri we ntabwo tukubonera mu magambo uvuga n'ibiki byose tukurebera mu buhamya bwawe reka mbabwire neza ibintu byose wabasha kubigeraho bigakunda ukiri mu isi ibintu byose wabigeraho mu bintu ntagira inyata ntishobora kuvuga ngo ntakigenda ngo ntibishoboke ibyo ntawe uzabiyumva n'abariya tubana ntawe uzabiyumva ntibishoboka kubera iki twabonye imana mu rupfu twabonye imana turayibona neza ishobora byose nabihamya imbaraga zayo zirihagije ntabwo navuga ngo ntibishoboka ariko ubuhamya iyo bwatakaye ntibugaruka iyo ubuhamya butakaye ntibugaruka murinde ubuhamya bwanyu arababwira ati twarabanye bantu bo muri Efeso ari icyiza ari ikibi ntacyo nigeze narabakunze twarabanye twarabanye ariko murinde ubuhamya ijambo rya kabiri yarababwiye ati mugire kwicisha bugufi muzahore mwicisha bugufi umukristo utagira kwicisha bugufi afite ikibazo muri iki gihe n'ikizaza kwicisha bugufi rero ni ukubaha imana ibyo ukora byose ugashyira imana imbere n'ibyo washobora ibyo ushoboye ariko Pawulo yarababwiye arababwira ngo ushobozwa byose na Kristo imbere ugahora ushyize Kristo imbere nushyira Kristo imbere n'ibyawe bizagenda ariko ntiwibanze imbere ikibazo abantu bo muri iyi minsi bafite bo muri iyi myaka ntabwo bashaka ko agakiza kabayobora barashaka kuyobora agakiza ariko nimureka agakiza imbaraga z'umwuka wera zikuyobore we kuyobora agakiza ahubwo agakiza kabayobora ijambo rya gatatu yababwiye arababwira ngo mwibuke kubana neza n'abandi no kugira agahinda ko mu buryo bw'umwuka ijambo ririmo kunanira abantu benshi kubana neza n'abantu ririmo rirananirana kubana n'abantu bose amahoro ririmo rirananirana ariko niwe intsinzi y'abera iri arababwira ngo kandi buri wese ajye agira agahinda nutagira agahinda kabarimbuka ubukristo bwawe buzaba bufite ikibazo imbaraga wakiriye muri wowe zizaba zifite ikibazo ijambo rya kane arababwira ngo ntimuzigere na rimwe mutatira ukuri kw'ijambo ry'imana ijambo ry'imana rijye ribanza riguhindure mbere y'uko ujya guhindura abandi ijambo ry'imana iyo ritaguhindure ntushobora guhindura abandi gutera waraza niko bibiliya ivuga ijambo rya gatanu aravuga ngo mumenye ko muri mwe azatukamwa amasega rya muri mwe indani azatukamwa amasega rya niyo mpamvu mubibaza no mubasesengura
kuki mu bakristo ahoramo intambara, kuki ahoramo ibibazo, kuki ibi bibamo muri mwe, muri twe hazadukamo amateka aryana. Ibyo ni byo yababwiye. Ariko yarababwiye ngo muzirinde mwebwe, muzarindira imitima yanyu ahera ngo kugeza ubwo umwami wacu azaza. Ijambo rya gatandatu yarababwiye ngo mu bintu byose mukora mujye mwibuka ko gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Abakristo ba mbere bajyaga batanga ibyabo kugira ngo bifashe abera, bajyaga batanga ibyabo kugira ngo bifashe bene data. Ariko aba muri iyi myaka ibintu bigenda bizamuka, bamwe bashyizemo akantu ngo ni ukugira ubwenge, ni ukugira gute. Ubu ngubu rimwe na rimwe muzumva hari abantu batukanye ngo kuki abapasitoro bababwira gutanga amaturo ngo mukayatanga, mugatanga ibya cumi mukayatanga. Reka mbabwire neza, mujye mumenya no gutandukanya amafaranga n'amaturo. Niba uri umukozi ukorera ibihumbi ijana, cumi ntabwo ari ibyawe, ni icya cumi cy'Imana. Niyo yagishyizeho ntabwo ari twabishyize. Ikindi kandi Imana ikunda utanga anezerewe. Niwumva utanga utanezerewe, ukumva utangana umutima mubi, kumana ibintu byawe, kumana amafaranga yawe uyabika. Ariko niba ubitse amaturo, ijambo rya karindwi yarababwiye ngo buri wese muzige gukoresha amaboko yanyu kugira ngo umurimo w'Imana utajyaho umugayo. Yabatoje gukora rero bakristo, muvane amaboko. Pawulo ageze ahantu bita i Tesaloniki, ari abantu b'inzererezi biyise abakristo birirwa ku misozi basenga, bya bindi byose bataha inzara ikabica cyangwa bakabura ibyo bakora. Niho Pawulo yabigishije gukora, arababwira ngo mbivuge mu ijambo ryawuragije, udakora ntakarye. Abigisha gukora kugira ngo umurimo w'Imana utajyaho. Ndangije mbifuriza umugisha w'Imana. Mani barebe neza, Mani bamurikishirize mu maso hayo, Mani baha amahoro. Imana ibahize imbaraga kugira ngo ziturinde uburiganya n'ubugome bwa Satani, kandi zidushoboze kwera imbuto zikwiriye abihariye. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Hari abantu bumva twabasengera Imana bamaze gucogora, akumva nawe yakomerera muri izi mbaraga z'umwuka wera kugira ngo zimubashishe guhamya no guhagarara adatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Niba hari uharageje rutumusengera Imana. Ari uhari ageje rutumusengera Imana. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha, Imana ibakomeze, Imana ibahe umugisha kandi bakomeze. Birakwiye ko muhamya abo uwo mwemeye nta bwoba, nta ugushyize w'inkota, nta uguhatira. Ibyo nabyo bikunanire guhamya Yesu. Mugende nk'uko bikwiriye abera, ni ku ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Rero iwacu tugira gahunda yo kubahamagara mukaza hano imbere, ariko reka dutabe mushumba aza dusengera Imana, abasengera Imana, kandi n'itorero ryose atwatureho imbaraga z'umutima z'umwuka wera kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Yakoze pastori. Dusengere abahagurutse, turaba twitegura gutanga amaturo yacu ku munyihangane mbazi, basaba akantu kamwe turangiza gusenga. Hari umuryango wasabye gushima Imana, muze kwihangana nk'Abanyaremera, si byo? Kwihangana banze nitumara gutura bashime Imana, hanyuma mubone gutaha. Disipurine yacu murayizi, kandi mwigendere mu buyobozi, ntabwo biri butinde. Reka dusenge Imana. Turagushimye mwami Mana yacu, urebe aba bene data bahagurutse, uzi ikibahagurukije, uzi aho bafite intege nke, uzi aho bananiwe. Ariko hari n'abasigaye bicaye, siko twese tugendera mu mbaraga, kandi n'abazigenderamo ntabwo twari twagera ku kigero gishyitse. Urasenze ureke imbaraga zawe zimanukire kuri aba bantu, ukuboko kwawe gukomeye umanukire kubakomeza, umanukire kubashyigikira, kandi natwe twese uko tungana ureke igicu cy'umwuka wera kidutwikire, kugira ngo tugendere mu mbaraga zawe. Kandi muri iyi minsi turimo Mana, koko uduhe guhamya ibyo twemeye, uduhe kuvuga nk'abagufite, tube kuguhamya aho tugenda hose,
n'abatubonye bose bamenye ko twahuye na Yesu. Imbaraga zawe zikorere muri twebwe, wime mu mitima yacu utegeke, izina ryawe rigaragara aho turi hose, natwe ubwoko bwawe tuhabwe umugisha. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.